Yes. Nizere ko mumeze neza muri hose. Iyi wumva ni Jire nk'ibisanzwe beta Smart News TV. Yes, hari igihe ujya ugira ikibazo cyo kuba telefone yawe yabura network. Hari igihe ushobora kuba ugira wagera mu gace runaka ariko telefone yawe ikaba yabura network. Ese ni ubuhe buryo wabikoramo ku buryo niba ugeze mu gace runaka telefone yawe yahita itangira kubona network? Nk'ubu ngubu wowe uko uri kureba kuri screen ya telefone yanjye, urabona ko nta network ifite. Ariko niba ugeze ahantu runaka, wenda katuvuge wenda uvuye nko mu mujyi wa Kigali ugeze nka Nyirangarama, dore ikintu uzakora kugira ngo telefone yawe ihite isubirana icyo bita network. Hari icyo bita airplane mode, ndetse sinzi niba mubizi, sinzi niba ako kantu mukazi. Dore ngaka, ako kantu bakita airplane mode, dore ni aka ngaka. Aka kantu iyo uramutse ugeze ukagezemo, ugeze kuri airplane mode, dore ni aka ngaka. Aka ngaka iyo ukageze kuri airplane mode, iyo uramutse ugeze mu gace runaka, wenda wabuze network, network zaho ntabwo ziri gukora neza bitewe n'uko uri mu gace runaka, wenda wimuye agace ariko ukigera muri ako gace wabuze network. Icyo uzakora, tuza ufate uhite uza ukanda hano kuri airplane mode gutya. Numara guswitchinga, umaze kubona ko hano hejuru hose hamaze hejuru kamaze kujyaho akamenyetso ka airplane mode, hamaze kugaragara gutya hano hejuru aha ngaha, sinzi niba muri kubibona aha ngaha hano hejuru muri iyi nguni y'ibumoso hano kugera telefone, ubona ko handitse ngo airplane mode. Imaze kujyamo kuriya, nurangiza uzahita wongera ugafungure gutya ugakuremo, nurangiza uzahita utangira ufatisha network z'ahantu wari ugeze. Urabona ko zihise ziza noneho, Airtel zihise ziza, ubwo nayo ari MTN nayo irahita iza. Nizere ko niba warebye iyi video yagufashije cyane. Ukande subscribe niba ugeze kuri channel bwa mbere. Niba kandi wari usanzwe uhari kuri iyi channel, icyo nagusaba ni uko wahita ukora icyo bita share, ugasharinga video kugira ngo abantu bose be yaba yabageraho. Ndabakunda cyane.